twasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru yaranze icyumweru, na amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Ntwari Trésor ku buhanga bw'ibyuma. Tubahaye ikaze. Ikaze makuru ku buryo burambuye. Kuwa mbere w'iki cyumweru dusoje, hari ku itariki ya 4 Mutarama 2021, inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro, aho yari iyobowe na minisitiri w'intebe, ndetse hafatwa imyanzuro mishya harimo na gahunda ya guma mu karere, ni mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubigezweho na mugenzi wacu Ibarushimwe Biho iki Kevin Christian. Kuwa mbere tariki 14 Ukuboza 2020, nibwo inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, hakaba harafatiwemo ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, harimo nko kuva ku itariki ya 15 kugeza ku ya 21 Ukuboza ingendo zari zibujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugeza ku isa 10 za mu gitondo, naho kuva tariki 22 Ukuboza 2020 kugeza ku ya 4 Mutarama 2021, ingendo zari zibujijwe guhera saa 2 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Amateraniro rusange harimo imihango y'ubukwe, ubusabane n'ibirori bitandukanye, byaba ibibera mu ngo cyangwa ahandi hose bikaba byari bibujijwe. Ni mu gihe mu mujyi wa Musanze hashyizweho ingamba zihariye, harimo aho ingendo zari zibujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Izi ngamba zikaba zaragombaga kuvugururwa nyuma y'ibyumweru bitatu, ni ukuvuga kuri iyi tariki ya 4 Mutarama 2021. Bamwe mu baturage bagane na BTN TV bagarutse kuri bimwe babona bikwiriye kuba byakwigwaho muri iyi nama, aho ku isaha yo kuvira mu muhanda no gutangira akazi bamwe bagiye bayivugaho bitandukanye, gusa bagaragaza ko nayo ikwiriye kuba yatekerezwaho. So nkurikije kubera ukuntu COVID irimo izamuka cyane, amasaha yo gutaha nayo kubyukiraho ntacyo atwaye. Ikintu numva yakwigaho ingamba nyine zafashwe, harimo izo bakagombye nko kudohora wenda nko ku masaha ariko urabumva yuko n'ubundi ko ikibazo kigihari ntago badohora nyine ngo boroshye ibintu. Mbese urebye isaha yo n'ubundi ya indi baduhaye, ubona nyine abantu babyubahiriza bakava mu nzira kare, ariko kubwacu cyangwa wenda nko kubwanjye numva bayisubiza nko kuri ya saa yine. Ikiriho ni uko wenda twagerageza twakurikiza imyanzuro yakurikizwa kugira ngo byibuze turebe ko cya ingamba zakurikizwa kigashobora byibura bareka abantu bajye bitahira nka saa 3 saa 4 isaha niyo, kuko nizo saha kugira ngo abantu twirinde uburwara bwa corona. Ni ikibazo tugomba kuba badushyira amasaha agaragara. Ku kijyanye n'ubukwe, aba baturage batangaza yuko nabwo bukwiriye kuba bwarebwaho, ngo dore ko na mbere ubwo icyorezo cyari kigikomeye abantu 30 bari bemewe, bityo kuva insengero zemewe bafite kuba bakwemera nibura abantu 30 bagakora ubukwe. Ahanini hashingiwe ku kuba hari bamwe mu bari bamaze gutanga amatariki no gufata bimwe mu bikoresho mu rwego rwo kugira ngo babe bafashwa, ahubwo hagakazwa ingamba zo kugira ngo aho ibi birori byabereye habe hakazwa ubwirinzi. Ubukwe rwose bareka abantu bafite ubukwe bakabukoresha, ariko bigakorwa mu ngamba zo kwirinda, kubera ko hari abantu byagiye byicira gahunda. Ariko buriya mu bukwe nk'abantu bari bagenye nka ba bandi wa mubare bavugaga bawudohora bakajya bakora ubukwe, kubera yuko ubukwe ni ubw'abantu babiri. Ku rundi ruhande urusengero niba rufite uburenganzira bwo kuba rwasezeranya abo bantu, n'undi wese ntabwo yabirwanya. Ikintu gishatinyo kitabemo ni uko hari ingamba zimwe bafungura, urebye gufungura bakabemerera bagasezerana cyangwa n'ubwo buko bukaba byibuze ntibarenze ba 70 bari bariho, ntacyo baba batwaye, kuko ndakeka n'imiryango yaba yahuye wenda abandi batumiwe bo ku ruhande ntabwo babajemo, ariko imiryango iba yabonetse. Nta kibazo 30 nta kibazo nabyo byashoboka kuba bagira abantu 30 cyangwa 15, ariko ubukwe bugakorwa. Kuvuga ngo ibintu by'ubukwe harimo abantu bamashije gufata umwanya, mu gufata umwanya bakaba ngombwa ko bishyura bagakodesha na sare, icyo ni ikibazo gikomeye. 30 nabyo nta kibazo,
ariko kubera ko bigenda bihinduka bihinduka twe turi mu bibazo bikoma tugira igihombo gikomeye cyane kuba kuva tariki 15 werurwe 2020 kugeza kuri uyu munsi hari abanyeshuri batari basubira ku bigo by'amashuri by'umwihariko abiga kuva mu mwaka wa mbere w'incuke kugeza mu mwaka wa kane w'amashuri abanza hari ingaruka biri kugenda bigira ku bana bamwe na bamwe aba baturage batangaza ko nabyo bikwiriye kuba byarebwaho so abana rero nabo kuguma bicaye mu rugo biri kubadindiza nubwo bavuga ngo bigira ku ikoranabuhanga njye mbona ntago bibafasha niyo bari kumwe na mwarimu akabakurikirana akamenya ese uyu mwana ari kumva iki ese ntago ari kucyumva abasha kumukurikirana neza akabasha kumukosora ariko kwigira ku ikoranabuhanga ni mu kigare ya nacyo bagomba kukirebaho ko bamwe baradindira abandi bakazamuka nda nko mu wa gatandatu mu wa kane mu wa gatatu primaire numva ariho mwenda bafungurira yaya amashuri y'incuke yo numva bayaretse pe kuko ndabona icyorezo kimeze nabi abatari bajya ku ishuri buriya babakomorera bakajya ku ishuri aho n'abana ni benshi umwaka urarangiye ejo bundi hazaba hagiye abandi bajya bajya mu wa mbere babandi bazaba bakiri mu wa mbere amashuri rero azaba ari menshi babanza bafungurira abana bajya ku mashuri dore ikibazo hano kiri kuza kigaragara abana benshi mu Rwanda abenshi muri Burere abenshi bafite amada abandi ni abayedi abandi birirwa bacuruza ibigori Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali Nyuma y'iyi nama y'abaminisitiri yanzuye ko n'ingendo zihuza uturere ndetse n'iziva mu turere zerekeza mu mujyi wa Kigali zitemewe bamwe mu baturage bari bafite ingendo zigiye zitandukanye mu bice by'igihugu baraye muri gare ya Nyabugogo ndetse bumvikana banenga ko iyi myanzuro itagakwiye kuhita itangira gushyirwa mu bikorwa Remingawe nziza arakomeza Nyuma y'inama y'abaminisitiri yateranye ku munsi w'ejo tariki ya kane Mutarama ikaza kwanzura ingendo hagati y'uturere n'izihuza intara n'umujyi wa Kigali zihagarara hari bamwe mu baturage bari bageze mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo aho batunguwe no gusanga nta modoka n'imwe igaragara muri iki kigo bikaza kubaviramo bamwe na bamwe kuba baraye muri iki kigo nk'uko abatwaganire bagiye kuba babigarukaho twari tugiye Gatsibo ariko tukeje twaje saa 9 dusanga amatike yarangiye twaraye muri gare hano nyebyo byari bikwiriye kuba bafata birabyemezo bitewe na corona kuko iri kwica abantu cyane n'abantu bari kwandura cyane ejo saa 10 twageze dusanga imodoka zarangiye turatubwira ngo turataha mu gitondo dufataho zo kurara muri gare cyane nkanjye naje kurangura mfite imizigo natunguwe na saa sita kuza kutubwira ngo nta modoka zibwerekeze mu ntara ibyo bintu twumva ntabwo ari ibintu yego nibyo niko leta yabyemeje nifuzaga gutaha kuko maraye ijoro nageze hano nga saa 8 mbura imodoka inyura mudufashije rero adufasha mukaducyura tugataha bakomeza basaba ko ibi byemezo by'inama y'abaminisitiri bitakagombye kubitura hejuru ahubwo bakagombye kumenyeshwa bakabasha kwitegura ikintu njyewe ku giti cyanjye mba ndeba ni uko bazajya batangaza birabyemezo barangiza bakaza nko kutubwira mbere abataha tugataha hakiri kare tukava mu mujyi kuko nkatwe amasaha yadufatiye mu mujyi tugasanga imodoka ngo zarangiye nka saa 9 baba bikiri kare cyangwa bagashyiraho imodoka zikageza nka saa 12 zigitwara abantu tukava mu mujyi hakiri kare ariko byibura bakagiye bavuga bati uyu munsi runaka ingendo zaba zihagaritswe abantu bafata ingendo kandi koko batuje gukora gufata ingendo zitemewe ariko nk'izo tuba twafashe zibazemewe ariko ingamba zikadusohoreraho turi mu gasozi ibintu byakabaye bitubaho tubaye twabimenyesheje uruhande rw'ubuyobozi umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Prudent atangaza ko icya mbere ari ubuzima kabonero no gutangaza ko abagiye bagera muri iki kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo bagiye kuba bafashwa bakabasha kuba bagera mu ntara bagiyemo icya mbere nyango twanze kumvikana twibukiranya ni ingamba ndumva ntavuga ko zibangamiye abaturage kuko ni igikuru n'ubuzima
ubwo ni kwa kundi nyine tuvuga tutumu turasharije ariko turawunwa nta kundi kugira ngo dushobore kurwana n'iki cyorezo. Icyo twabonye hari abantu bari bagejeje inzigendo zabo hagati mbere y'uko amabwirizaza. Twabonye abantu muri gare ya Kigali nyari ya kumuhima bari bageze bari barahino bari bukomeze mu zindi ntara. Abo rero turi kubafasha, turakorana na police, turakorana na companies zitwara abantu kugira ngo bafashwe mu kuba basubiza bakomeza ingendo zabo bazisoze. Abandi bava mu zindi ntara nabo baza muri Kigali byo birumvikana ko ingendo zahagaze. Abo turi gufasha ni babandi bari bamaze kugeza ingendo hagati, ndabivuga nk'abantu baje ejo bakagera hano mu mujyi bagasanga amasara abafasha bakarara. Abo rwose mungera muri gare murasanga ahubwo bageze hafi kurangira. Ikenshi na kenshi ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bisohoka mu masaha y'umugoroba aho abaturage bavuga ko kwibagiraho ingaruka ndetse bikabateza n'igihombo. Arakoze mugenzi wacu Remy Ngabo Nziza. Tuvuye mu mujyi wa Kigali munyemerere amakuru yaranze icyumweru tuyakomereze mu ntara y'Amajyaruguru aho hari umuturage ndetse n'umuryango muri rusange utishoboye utuye mu mudugudu wa Karwesero ni mu kagari ka Gakingo umurenge wa Shingiro ni mu karere ka Musanze uvuga ko utewe impungenge n'inzu batuyemo aho bavuga ko isaha n'isaha ishobora kubagwaho ni nako kandi bavuga ko nta n'ubushobozi bafite. Naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro butangaza ko uyu muryango ugomba kwishakira igisubizo umaze bagashaka uburyo bakubaka iyi nzu. Inkuru irambuye na Gaston Ntirembere. Nzagisenga Emmanuel uzwi ku izina rya Sentare aravuga ko we n'umuryango we batunzwe no guca inshuro iyi nzu batuyemo n'umugore we hamwe n'abana babo babiri ngo bakaba barayubakiwe ku bufatanye bw'abaturage n'inzego z'ubuyobozi dore ko uyu muryango wari usanga utishoboye. Iyi nzu bakaba baraje kuyiturwamo ituzuye kuri ubu bakaba bayimazemo imyaka igera ku 8 aho bigaragara ko irangaye impande zose ku buryo bwo kuyibamo no guhebera urwaje bitewe n'ubuzima babayemo bwanaho nikora. Bijanye n'iyi nzu yanjye ubwo yarana ni ubwo nta kundi kuntu nabigenza. Banamo n'umugore n'abana babiri. Amugiye kimvura n'imbeho n'abana bimubifata bite. Imana ukwifubika ngacana umuriro nkota ubwo ni ibyo. Ubwo imbeho yamara gushira ubwo hasigaye nkaje mu buriri nkajyana. Abana na nyina zirimo ibyo nyine biri. Abana na nyina nabo ni ukubacana umuriro bakota nta kundi kuntu nabyagera. Ni uguhebera urwaje da. Darara ni rwose ntako nabigenza. Ese kandi nta tungo mfite wenda ngo narigurishe ngo ngiyambishe nawe wenda. Ndahinga mfite akarima ngo ndahinga ngo nsarure wenda kwa tuni nsarure wenda ngo nkore nanjye ndi kutujya ngo mbona ko gasara wenda mbona ukuntu nabigenza ubwo nta gutungwa n'umusara gusa. Nubwo uyu Nzayisenga Emmanuel avuga ko afite imbaraga zo gukora gusa ngo ubushobozi bwo kwiyuzuza inzu ntabwo bafite kubera ko ntacyo batunze aho bavuga ko baramutse babonye inkunga yo kuyuzuza byabafashe kubona aho bakinga umusaya y'abatekanye. Bangiriye neza wenda ni uko baze wenda bakayinsanurira. Wowe se ntacyo wakwishoborera kugira ko mbona ufite n'imbaraga? Ntacyo nakora kwenza wenda mbonye akazi wenda nka ku kwezi nkagenda wenda ndateho dukeya utundi kwezi kwashira wenda nkagira ngo wenda nkabona ukuntu nanjye nabigenze nkadusa n'ubuzinzi. Wenda kuko ntabwo nakorera wenda 1,700,000 mu kiro cy'ibirayi ni 550,000 ngo wenda ni ibiro bitatu by'ibiremba ngo rero biba biduhagije ngo ndakabika. Asambu mfite dore ni aka karima k'igikoni dore na kariya nakora gateyemo udushimbo nta kindi kintu mfite aha nta n'ishoboye rwose. Kwishobora wenda ni ukubona ndi kugenda mu nzira gusa ngo ndishoboye kaba umuntu yishoboraga wenda afite wenda ikintu yaheraho. Abaturanyi b'uyu muryango nabo baravuga ko bayeho mu buzima buciriritse ku buryo bwo kwiyuzuriza inzu byabananiye mu gihe cyose bamaze bayituyemo bakaba nabo basabira ubufasha. Umuturanyi we mbona rwose nta kigenda byaramunaniye ntako atahagize mbese ntako atahagize byaranze mbese ubushobozi bwabaye bucya nta kuntu yabashije kujya abibona nta tunga ziritse ntaki mbese ntako nta kuntu yabigenza kenza anafashijwe. Kwamusabira kumufasha ku buryo bamufasha wenda bakamuha nk'umuganda karakuntu nawe yabaheza. Kumusabira kumufasha rwose bakarakuntu bamugwanaho. Ku murongo wa telefone twavuganye na Munyentwari Damascene umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro maze avuga ko uyu muryango wuzi kuko ngo yawusuye agasanga ushobora kubona uburyo bwo kwiyuzuriza iyi nzu.
hagataho ngo wumvikanye n'uyu muryango ko ugomba kuyubakira bitarenze mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka. Arifashije uyu muntu akorera amafaranga menshi rwose. Twamubwiye agomba kwivugurira inzu ku ngufu. Abafite ubushobozi rwose abangongeye mu mise. Bamwe ko rwose yabikora yavuze ko kwa kabiri azabayivuguruye. Ubakaje azabayivuguruye rwose nta kibazo afite. Kubera ikibazo cy'imiterere y'akagace k'amakoro katabonekamo igitaka cyo kubaka mu buryo bworoshye, benshi mu bahatuye baravuga ko umuturage uciriritse bitamworohera kubaka inzu, ku buryo bamwe mu batishoboye bahabwa umuganda kugira ngo bubakirwe inzu. Byumvikana ko ari uruhare rw'ubuyobozi mu kugira no kugenzura ko abaturage batuye neza kandi heza muri aka gace, bitoroshye na gato kubona ibikoresho by'ubwubatsi ku baturage babaho mu buzima buciriritse. Gaston Nirembere, BTN TV. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Amaganza ngaho mbi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwire ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Ibirayo mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko n'ibikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo nibyo. Nizo rero tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nazo zikugabanyirize ibiro. Ni ukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Wavuga ute ko usobanutse nyamara nta gikoresho n'iki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe? Komera rwose ku ishema ryawe utunge ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture. Gubwa neza muri comfort, intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhu runoze. Mu muryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimire ubusirimu. Nimunaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane. Muri Silverwood Furniture niho abasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo. Urabona nk'izi garderobe, utu tubati, za kwiziniyeri, imashini zimesa n'ibindi byinshi original. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rw'ahahoze Mount Kenya. Muzehe Karasira, rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose ahorana akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayita arashaka nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari ijambo. Iyi ni ikosora nkanjye nkabo muhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharibana na Iwasa. Bakiane bakiane makarito yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Y'amasafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detaile no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera
imasaka kuihara kuri paruwasi ya masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786505925 cyangwa se kuri 0783238239239 waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya Giant Utensils niyo gisubiza ukeneye. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Mu karere ka Nyanza, umurenge wa Kigoma, mu kagari ka Butansinda, muri iki cyumweru havuzwe inkuru y'umusaza witwa Kamanzi Samuel w'imyaka 65 wakekwagaho gusambanya umwana w'imyaka 3. Naho abaturanyi b'uyu musaza bavuga ko uyu musaza yaharabitswe kuko busanzwe yarari inyangamugayo. Naho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko uyu musaza yatawe muri yombi ngo ubutabera bukaba buri kumukurikirana. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Mahoro Samson. Kuri sitasiyo ya polisi ya Nyamagana ho mu karere ka Ruhango hafungiye umusaza w'imyaka 65 Kamanzi Samuel ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 3. Umusaza bivuga ko ngo yatawe muri yombi ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 12. Abaturanye bagana na BTN TV. Uyu musaza bivuga ko ngo yatawe muri yombi ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 12 muri 2020. Abasaza ndetse n'abakecuru burungano rwe bagana na BTN TV batubwiye ko ngo uyu musaza yumukiye ko atari byo kuko ngo asanzwe ni inyangamugayo. Mu buzima bwe yari atarafungwa. Ahubwo byakabaye byiza uwo mwana babari bamuzanye mu keba wa mugabo wanjye rwose no mu mateka no mu mudugudu hose icyo kintu nta urakimuvugaho ne n'ubwa mbere afunzwe ne n'ubwa mbere yambaye amapira ni n'ubwa mbere agiye mu buyobozi no kuburana ntazi no kuburana pe turukunda no kubeshya iyo biza kuba byarabayeho iyo byaragaragaye mu buyobozi bwa hano hasi birangiye gukozwa biri mu mutima wabo gusa turanyise bahorana utugambo ari inkoko ari ihene bityo dusaba ubutabera ni uko bwashishoza bugakurikirana kuko bukarega yuko ibyo bintu byaba byarabaye abaho narongorwa nasanze ari umusore barinze niyo abakobwa bamwita rikonje ari we ni ukuri kw'imana n'inyangamugayo kandi abana baramukunda kumva iryo zina rya paparize buri mwana wese azi paparize na kariya bahagatiye kazi paparize niba ari abandi bana babikoze bakavuga ko paparize ari we wafatika bakayimushyiraho turasaba ko umusaza arenganurwa kuko icyo gihe bakibibona bari guhita bataka bagahita bafata umusaza n'uwo mwana se kuki iyo bajyanye intumbi babona intoki zafashe intumbi intoki zari guhohotera uwo mwana kuki zitagaragaye bakomeza bavuga ko ngo umunsi akekwaho kuba yarakoze iki cyaha atari yiriwe muri aka gace ndetse bakanavuga ko ngo uburyo uyu mwana yavuyemo budafututse dore ko ngo bivuga ko yakoze ngo iki cyaha ku itariki ya 5 agatabwa muri yombi ku itariki ya 27 z'ukwa 12 ibyo bafata nk'amakosa kuko ngo muri icyo gihe ibimenyetso byabita kigaragara ariko izo tariki bavuga zo kurenya aha ngaha niho nirirwa nkahava nimugoroba uwo munsi uwo musaza nta nubwo yiriwe muri uru rugo yiriwe ateme ibiti agarutse azana n'undi musaza witwa Nkubiri barongera barigendera umunsi wose ntabwo yigeze yirirwa aha ngaha umva yari nkunda abana umva abana bose bagize agahinda ku buryo bavuga ngo uru rugo warwimura akarusubizaho rwari ruri muganga Silas afite icyuma cy'icyo gupima kandi ko yajyanyweho n'umunyabuzima ukorana na Silas akamujyana n'injoro rwihishwa bakava ku itariki 5 kugeza uno munsi batarahamenyekesha abaturage ko umusaza yakoze ihohoterwa ngo nawe bamupime bare n'akarengane gakomeye none se gashingiye ku biki uwo musaza kuva nagira inaha ntabwo nigeze numva ashurashura rwose kandi hari abana bashishe beza bateye ubwuzu yaba yabikora ariko ntago bibaho n'akarengane ntago mbyumva baba barahise banamufata ako kanya kuko iyo ubonye umwana ahohotewe narabibonye kenshi bahita bagufata ukajyanana nawe bibaza kandi ngo uburyo uyu muryango w'uyu mwana ngo utigeze umenyekanisha amakuru y'uburyo yahohotewe ibyashimangiwe n'umuyobozi w'isibo babarizwamo ntabwo ibyo bintu umudamu wanjye ni umunyabuzima yafatanyije n'uyu muryango nawe ni umunyabuzima ntabwo rano kuba yabwira mugenzi we ibibazo byamubayeho nanjye mu mutwara sibo ngo ambwire ibibazo byamubayeho bose muri zongo zose duturanye icyo kibazo ntacyo tuzi ngiye mbona uriya muntu arengana akwiye ahubwo kuba yarenganurwa rwose ubutabera bugashishoza bukareba kuriya muntu mu byo wamubeshyeye
bamurenganya banibaza kandi ngo impamvu haba harapima umwana gusa nyamara umusaza imyaka 65 ukekwaho kumusambanya na apimwe kugeza atawe muri yombi muganga sirasi ni muganga kise ko tumbone basangira n'abaturage amayoga hariya ubwo munyabuzima wamushyiriye umuntu ninjoro niba musirasi ntahita ahamagaza polisi ati nimufate umusaza tubonyeje no hano akamubwira ngo nagende avuze kwibanga arindi yarangiza ukwezi umwana kawarindi yabamuzima ngo bazamufata umwana yakize nyirasenge w'uyu mwana bivuga ko yasambanyijwe agana na BTN TV yatubwiye kanga amakuru avuga ko uyu musaza yaba arasambanyije umwisenge neza we atariyo dore ko nawe ngahamya neza ko uyu musaza ari ntakemwa mu mico ndariva niko yitwaga ko twamwita yari umusaza witonda yari umusaza mwiza ariko uriya ni musaza wanjye rwose naho si mwana yagize ikibazo neza avuga ati mushiki wanjye dore ibyo mpuye nabyo abatuye muri aka kagari ka Butansinda mu murenge wa Kigoma babwiye BTN TV ko ngo ubutabera bukwiye gushishoza bukareba nimba bivuga ko kari byo dore ko iki kibazo kidakemuwe mu maguru mashya byaba bibi dore ko ngo byatangiye gukurura amakimbirane muri uyu mudugudu rwose icyo twifuza ni uko ubutabera bwamurenganura bugakurikirana iyo dosiye twebwe ukuntu tubona aho bigeze kubera ukuntu abantu bababaye ni ugukurikirana icyo kibazo kukubona haba amakimbirane atoroshye niba se utambuka bakagutuka nkansaba ubutabera bw'uko bwamurenganura uwo musaza akaza kandi bitanabaye kuko uyu musaza wabaha ibintu bibi abantu bakwivuna mushyiramo agategeho mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagiye kuvuga n'umuvugizi w'ugenza cyaha RIB ku rwego rw'igihugu atubwira byinshi kuri iyi nkuru nibyo itariki ya 12/12 bafashije rero station ya Ruhango yakirikirego haregwamo umusaza witwa Kanani Samuel w'imyaka 66 dosiye rero yarakozwe ibyo birashakwa biraboneka ndetse dosiye ihindurwa ubushinjacyaha tariki ya 29 z'ukwezi ibyo twakoze nk'ubusanzwe tubikora mu bushishozi no mu biteganya ibyamihango muri rusange aramutse agamijwe n'urukiko ni hagati y'imyaka 2022 ubutumwa rero twatanga kuri ibi ngibi turi butazi ko bimaze kugaragara kenshi cyane cyane ko abana batoya basambanywa n'abantu bazi abantu bari hafi y'umuryango n'abantu batari ababyeyi rero barasabwa kaza igamba nta muntu bakwiye kwizera ngo musigire umwana aba bafite ibintu byo guhirahira basangana ntabwo bazacikira amategeko inama nziza twabagira ni uko bamuva mu kabireka bakareka kwangiza abana hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana inkuru z'abana bahohoterwa ariko si ibisanzwe kumva inkuru y'umusaza w'imyaka 65 ukekwaho gusambanya uwafatwa nk'umwuzukuruza we w'imyaka 3 mu mudugudu wa Marongi mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Nyanza arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson ndahabona imana impunzi y'umurundi mu nkambi ya Mahama yatangarije BTN TV ko yavanywe mu nkambi n'uwitwa Nsanza Mahoro Bonaventure waje kumukoresha amasosiso none akaba murega ko yamuhohoteye akanamukubita w'ikindi kandi akamufatira n'ibyangombwa bye by'ubuhunzi Janvier Kamanzi Semigabo Yitwa ndabona imana Bonaventure impunzi y'umurundi yabaga mu nkambi ya Mahama mu karere ka Kirehe aravuga ko yazanywe mu mujyi wa Kigali na Nsanza Mahoro Atanazi amuzanye mu kazi ko gukora sosiso ndetse na jambo kuzoherezwaga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma ngo bakananiranwa kuko ngo yamukubise ndetse akamugwatira ibyangombwa by'ubuhungiro ibi navuga ko yamba uburenganzira bwe kibazo uko kimeze je nakoreye umuntu sosiso na jambo zija bukavu na Goma ukore umuntu ndamukoreye isosiso umunsi wa mbere twarapimuye inyama ibiro 60 ubwo dupimuye ibyo 60 turabikora tumaze kubikora turabitekera nkuko vyahora tuza kwarura inyama sosiso ibiro 60 ubwo dukoze ibyo 60 dukore izo nyama aca tubwira ko yuko ngo ibyo vyiwe ngo bidahagije ngo ubwo ngo nitavuga inyama ziwe zagiye hari ngaha Kiyovu munsi y'abakarikuta ubwo rero icagiye kumbabaza no kwambwiye ko yuko ngo agiye kunkata amafaranga ngo y'umushahara ngo ko izo nyama ngo ziwe ngo ibyo biro 5 byiwe ngo atabibonye ubwo yenda mubwira none uzonkata gushika ryari ko mbone izi nyama turiko turazikora ibiro twaruye nimba twakoze ibiro 60 ntabwo biza ari 60 mu gihe tuzaruye
ubwo rero nje ndamubwiye nti ndabona uwo nkata kugeza ryari ndabona ko yuko nobanje gukorera ubusa nti byiza rero mpa amafaranga yanje hanyuma akazi kawe ndahagushikirize ubwo nyene ico yakoze yacyanshikira nsanga ahomba ansangaho aramfata mu izosi yamfasha mu izosi yankubita ingumu amaze kunkubita ingumu ubwo ndamwiyambura nca ndasohoka nsohotse ubwo acabwira umukozi akora mu gikoni ngo nakinge sinsubiye kuja mu nzu ubwo gushika umwe mu mwanya ntabwo nasubiye kuja mu nzu ivyangombwa byanje by'ubuhunzi byose yaciye bifata arabigumya ubwo sinabaye nkisubira mu nzu iwe uko kwezi n'imisi 24 ntabwo nigeze ndonka hari ikintu ndakimwe ampa ubuyobozi nabibwiye naragiye kwa mutekano mutekano ambwira ngo ninje kwa mudugudu nta mwanya afise maze gushikira kwa mudugudu mudugudu sanga sihari sanga hariho umugore we n'abana ubwo rero barabigene meze babona ko yuko akavura ko karatonyanga babona igene merewe barambwira ngo ninje mu nzu bampa n'utwonje baramfungurira ubwo mudugudu amaze kuza sanga ndiko ndafungura aciye abwira umujyango we ko yuko ngo ngo yababwiye ko atamuntu azoboja mu nzi watabiro afise mu nzi we ubwo ntamva ngaho nca ndasohoka ko yavuga ko azana ngo inkera gutabaza gacha zinsohora mu yonzu ubwo nta ndagenda nca mbona ko yuko atagiye kuntunganiriza mu nyuma yaho nca nja kuri police ngiye kuri police baca bambwira ngo ko byagenze kwa kagukubita ngo banzanguje kwa muganga ngo barako yuko atangaruka yo barabaye mu mubiri akomeza avuga ko icyo yifuza ari kuyunsanza amahoro yamwishyura amafaranga mubereyemo ndetse akanasubizwa ibyangombwa bye Jason nsaba nasaba ndevye akazi yampa nabona ko yukunda gakora ijoro namanwa kara kazi karuhishije kandi ketse ibyo nakora n'ibindi nakora ibintu byo mu rupango ico nasaba nabona ko yuko yampereza ibyangombwa byanje akampeza n'agashaka kanje no banakoreye ubwo yaramfashe nabi anyeka uburenganzira nari mfite kuntu baravyangombwa byanje anshira mu muhanda ntagira honja ntagira iconja ubwo gushika ubu ndibwa n'umubu singira ico nambara inzara iri mukunyica kandi twako nakoze ubu mujyango ziko ndiko ndakoreye amafaranga ubwo nta cefo ca ruguru ku ruhande rwa nsanza amahoro ukoresha wa ndahabona imana we ahakana ko atamukubise cyangwa ngo afatire ibyangombwa bye ngo kuko azi neza uburemere bw'iryo kosa ko byagenze ntabwo nari impari nari nagiye hanze nari nagiye Kongo mwoherereza okay bamuzaniye inyama zikorwamo sosiso arazipima uretse naho niho twagiranye ibibazo bigeze noneho arazipima ariko mu kuzikora nyine yarafite ikibazo cy'ubusinzi cyane sinza ahantu yajyaga muri kwisi besa tsinda cyane noneho ikibazo rero cyagiye kizamo yarazifataga akazi cyana muri karitsiye bakamugurana bakamuhama inzoga noneho icyo gihe ubwo niho namufatiye aryanye nk'ibiro 20 urumva 20 uhanye n'ibihumbi 40 ndaza ndamubaza nise mu Burundi bite ko bigenze gute zagiye he aho niho twagiye ndamwana noneho we genda unshakira ahantu aho wazishyize niho nshaka kuyamenya ikibazo cy'aho hantu bazajya banyiba n'abandi bakozi nafatira ibyangombwa by'umuntu gute ntabwo nshobora gufatira ibyangombwa yigeze abimaze nafatira ibyangombwa gute by'umuntu kuri iki kibazo kigaragazwa n'uyu muturage uvuga ko yarenganyijwe n'uyu wari umukoresha we mu gihe n'uyu ushyirwa mu majwi abihakana turacyagerageza kuvugana n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo ubwo bazagira icyo badutangariza tuzabigaruka mu makuru yacu ataha Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali nyuma y'iyi nkuru y'ubuvugizi uyu mukoresha we yamugejejeho ibyangombwa bye ndetse anamuhembera hano kuri BTN TV mu yandi makuru yaranze icyumweru abakorera bushake bakomeje kubangamirwa na bamwe mu baturage babwira gukurikiza amabwiriza yashyizweho mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ngo ariko ntibabikurikize ibi babitangaje kuwa gatatu w'iki cyumweru ubwo bafataga umuturage utari wambaye agapfukamunwa naho bamusaba kuba yakambara akabatsembera Remy Ngabonziza arakomeza aha nibyo koko kwigisha n'uguhozaho kwigisha n'uguhozaho
uko byagenda kose ubukangurambaga burakomeza yaba ari ababyumva neza yaba ari abatabyumva ubukangurambaga buhoraho turakomeza tugerageze izi ni zimwe mu mbogamizi zikomeje kugenda zirushaho kugaragazwa na rumwe mu rubyiruko rw'abakorera bushake baba barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 aho buri muntu wese ategetswe kuviwe yambaye agapfukamunwa neza ariko ngo uru rubyiruko rw'abakorera bushake rwagira abo rukangurira kwambara agapfukamunwa neza mu gihe ndetse abarimo n'abatakambaye aho kugira icyo bakora ahubwo babonera bakabatuka ndetse bishobora no kubaviramo kubakubita murakoze cyane nitwa Naira Uwamahoro nkaba ndi umuhuzabikorwa w'urubyiruko rw'abakorera bushake mu murenge wa Nyarugenge nibyo koko imbogamizi ntago zabura ariko nk'urubyiruko rwatojwe kwihangana ndetse tugatozwa n'ikinyabupfura tugerageza guhangana nabyo imizi turi guhura nazo ni z'abantu baba barenze ku masaha ndetse n'abantu bashaka kutubwira nabi tubabwiye ngo bubahirize amabwiriza bose tugenda duhura nabo umunsi ku munsi icyo dusaba ni ugukomeza gufatanya n'inzego z'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano kugira ngo nibura abo bantu batabyumva neza tubashe gufatanya nabo dukomeze ubukangurambaga nibyo koko kwigisha ni uguhozaho uko byagenda kose ubukangurambaga burakomeza yaba ari ababyumva neza yaba ari abatabyumva ubukangurambaga buhoraho turakomeza tugerageze dukomeze tubigishe yuko bagomba gukurikiza amabwiriza kugira ngo dukomeze turwanye icyorezo cya COVID-19. Ubwo twateguraga inkuru turi mu mujyi wa Kigali rwagati twaje gutumurwa n'umwe mu bagore wagenda gatakambaye akagapfukamunwa. Uru rubyiruko rumugize icyo rumubazo umva amwe mu magambo yabasubije. Nimba baguhaye ubushobozi bwo guhagarika abantu, ushobora guhagarika kuko bagoze amakosa agapfukamunwa ukambara uri wenyine cyangwa ukambara uri mu bantu. Ndije nyine soko hariya narindi njenyine nari n'urusari undeba hapo. Ndagusubiremo uko mateko bivuga. Urakambara ariko uri wenyine urakambara. Erega mategeko twese turayazi. Uri wenyine ntago ufitege ukambara kafukamuno. None se mba nanduzana ndije nyine. Mba nanduzana. Cyangwa ndi ni mba damu twagusabanduriye. Ntwara ushaka. Iya yama ari kurandenganisha. Gaga kafukamuno ntago ushaka kukambara njenyine. Nkambara yo ndi mu bantu. Kan kumagari uyu mugabo narizi ngo aranshuguja u ndahagarara makuru ni meza urumva ariko ngafite namagari se ngafite mwese mubireba kuki mumbonera ukambaye nambaye amagari se ngambaye n'uziriya ndije niwe muri koridoro ntako nambaye kuko nakagafuka munwa ukambara uri mu bantu ariko uri wenyine ntabwo ushobora kukambara kuko nawe ndi bwanduze Mukanda Yoroida umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge avuga ko uru rubyiruko rutagagombye kuba rwacibwa intege n'aba batarasobanukirwa n'aya mabwiriza yo kwambara agapfukamunwa abonereho no kubagira inama azambwira abaturage abantu bagenda muri Nyarugenge no mu Rwanda muri rusange abantu nibareke gutinya ubuyobozi nibatinye COVID gusuzugura umuntu uramusuzugura wenda ni umwana w'urubyiruko arimo arakwibutsa ukwiye kumva yuko COVID yo ntabwo turubisuzugure tumaze kubona ingaruka z'abantu bari kwicwa na COVID tuzi abantu barembye hari abo tuzi bafite ibibazo kubera COVID nabwo rero turi gushyigikira umuntu usuzugura umwibutsa icyo nasaba uru rubyiruko ahubwo turi buze no kongera tuganire mbibutse rwose umuntu utubahiriza amabwiriza turabahana twarabigishije n'ubu turago turakomeza tubigishe ariko ubu turabahana dukeneye gutunga abanyarwanda bazima ntabwo ubukungu bw'igihugu cyacu bushingiye ku biti bushingiye ku baturage dufite ibi bibaye mu gihe hashize iminsi mike ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bishya bisohotse bikangurira abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda gukomeza gushyira imbaraga mu kurwanya icyorezo cya COVID-19 dore kuko bwije n'uko bukeye abandura ndetse n'abahitanwa n'iki cyorezo bakomeje kugenda barushaho kwiyongera Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa rinjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye biberon nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi
dusanga umujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangira mbabizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge ni ya yindu ryama huka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi nawe gura relax phone mucukubiri nibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye erega burya mu buzima ndi warambuta ruhutse kandi kuruhuka nyakuri n'ukurya mu gasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax phone. Relax form ni mungano zose into nini nibitewe n'amahitamo yawe mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere ni hazaburemo matora ya relax form ejimbavuzi dafatana n'imbaho uboshye abaryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza matera za relax form murazisanga mu gihugu hose ariko kurangura ni nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe mwana hamagara kuri 0788 845 243 cyangwa se 0788 64 98 28. Muraho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 ni honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 834 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Ukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Kuwa gatanu w'iki cyumweru turi gusoza, nyuma y'amasaha make hamaze gusoma igitambo cya misa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Padiri Hobardi Rugirangoga wamenyekanye cyane mu gusengera abarwayi yitabye Imana. Naho Musenyeri wa Diyosezi ya Gikongoro yatangaje ko atari icyorezo cya COVID-19 cyamuhitanye, ngo cyane cyane ko yari amaze iminsi agikize. Celestin Ntawirusha Amaboko arakomeza. Padiri Hobardi Rugirangoga yitabye Imana mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu. Na makuru yashegeshe kandi ashengura abakristo gatolika benshi ariko n'abandi basengera mu yandi matorero atandukanye. Abo twagiye tubona ubutumwa bwabo nabo biragaragara ko bababajwe cyane n'urupfu rwa Padiri Hobardi, bitewe n'uburyo yasengeraga abantu bagafashwa, aza benshi babaga bafite mu isengesho rye ryitabirwaga n'imbaga. Mu Rwanda hose wasangaga abakristo babaga buziye aho yabaga yagiye hose. Ku bijyanye n'urupfu rwe nyuma y'aho ngo yaramaze gukira icyorezo cya COVID-19, ibi byatumye tugirana ikiganiro kirambuye na Musenyeri wa Diyosezi ya Gikongoro ari na ureberera Diyosezi ya Cyangugu Celestin Hakizimana. Yatubwiye byinshi uburyo Padiri Hobardi yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'icyari kimujyanye,
uko yaje kurwara COVID-19, uko yaje kwikira agasigara arwaye biga byaje no kumuhitana n'ibindi ni mu kiganiro twagiranye. Twamenye ko Padre Barde yitabye Imana mu rukerera, twabibwiye n'umuntu wari umufite mu nshingano ze, bamutumiye muri Amerika kandi ari n'umuntu bakorana buri gihe. Nitwa twahaye uburenganzira kumukurikirana mu burwayi bwe no kumuvuza muri Amerika. Bwa telefoninye murumuna we ninjoro amubwira yuko arembye, ariko mbere yo kuremba rero bamaze kutubwira yuko yasomye misa iya mbere, ko yayisomye mu bitaro ari kumwe n'umudiyakoni w'umuniye w'ibitaro. Misa irangiye nta kibazo, ayisoma nta kibazo, hanyuma arangije ariryamira uko asanzwe. Ngo ninjoro nibwo yavuze telefoni yuko arembye. Ngo rero hashize nk'isaha amaze kuvuga harembye, barangije baratelefona bati none yitabye Imana, hari saa tanu n'igice ku masaha yo muri Amerika. Urumva yuko twe twari mu rukerera mu Rwanda. Ngo rero Rivena yahise abimbwira, arambwira ati mvuganye na n'umudamu witwa Kacei yuko aryama akaruka gatoya, ko bo ari injoro, ko nibucya bari bwongeye kuvugana. Nibwo buri mu bucungu muri Amerika, ntacyo kindi turavuga uretse ko yavuze ko muri umurage we mu iragano rye yanditse ko ashaka gushyingurwa mu Rwanda. Rero ibyo turi gukora byose ni ugutangira gutegura ukuntu tuzamuzana mu Rwanda. Musenyeri yari yarigiye yo kwivuzaga COVID-19, hari abandi bavuga bati ntabwo ari imuhitanye, yari yamaze kuyikira. Iyo makuru y'umwe muyafiteho? Amakuru turafite rwose ku buryo bwuzuye. Yagiye muri Amerika mu kwa mbere 2020, agiye mu butumwa bwa diyosezi gushaka imfashanyo yo kubaka ibanga ry'amahoro. Ni ikigo yarashinzwe cya diyosezi yarashinzwe, yari kuzagaruka mu kwa kane, mu ntangiriro z'ukwa kane 2020. Muzi ko icyo gihe rero nta ndege zakoraga kuguma muri Amerika. Mu gihe itegura kugaruka, ibintu bitangiye kujya mu buryo, nibwo yarwaye COVID mu kwa cumi, nibwo yarwaye baramuvura mu bitaro bya UTA arakira ya COVID, ariko imusigira ibisigisigi, imusigira asigaye aho byangiritse. Ubwo muri iyi minsi rero bamuvuzaga ibihaha, akaba ari byo akiyo ndwara y'ibihaha azize. Musenyeri, hari ikindi umuntu ashobora kwibaza? Muri video iheruka kujya ahagaragara mu mpera z'ukwa 12 k'umwaka ushize, bamwe bavugaga ko yasaga nk'uca amarenga hari bagendeye ko yavuze ko umuntu agomba kuba yiteguye. N'icyo gitambo cya misa yari yaratuye, nta jambo ryo guca amarenga mwamenye, wenda bigaragara ko kwari nko gusezera? Ntabwo mbizi. Iyo video nayo nayibonye, ndetse nabonye n'ebyiri njyewe, hose avuga ati ntawe ndarangiza ubutumwa bwanjye, niyo mpamvu Nyagasani atampamagaye. Ya nyuma yifurizaga abantu Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, abashimira ko bamusabira, kuko bagomba gukomeza kumusabira. Igitambo cya musa cya nimugoroba rero bakitubwiye gutyo, gusa nta wenda twabaza uko yayisomye, uko icyo yabigishije, ariko urabona yuko yiteguraga nk'umuntu nyine uri mu minsi ya nyuma. Kuko gusoma misa utahirwa kuyisoma ukayiyoborera, hanyuma hashira amasaha makeya ukagenda, ni uburyo kwitwita gupfa neza, kwitaba Imana. Mbese uko urabona yiteguraga ko mu ijoro turirimbira Imana amanywa n'ijoro, nayo yari yatangiriye ahangaha ku isi. Ayo marenga rero ko ntutari kumwe ntacyo nakubwiraho rwose, ariko urabona ko hari imyiteguro y'umukristu, kari gupfa neza, kari gupfa nk'uko wabayeho. Nyiricyo Musenyeri, reka tubashimire ku kiganiro mugiranye na BTN TV. Murakoze cyane. Murakoze namwe, umunsi mwiza, tumusabire. Nyuma yaho tugiraniye ikiganiro na Musenyeri wa Gikongoro Celestine Hakizimana, twaganiriye noneho n'abakristu batandukanye harimo n'abakijwe na Padiri Obardi, cyane cyane ubwo bamuganaga bamugeza byifuzo mu isengesho rye
kugira ngo basabire ku Mana dore ko basenge birambabaje nkanje yasengeye yaransengeye ndakira nari indwaye birambabaje mpombye byinshi ubu ni nongera kurwara nzabura umuntu nsengera nabyumvishe ngira gahinda mbyibazaho cyane nagerageje no guhamagara muri bamwe twajyaga tujyana gusenga nabo birabababaza baratungurwa n'urwo rupfu ura padiri muzi yarazaga gusengera abantu wacu yasengeraga abantu bagakira cyane kuri paruwasi ya Janja niho muzi no kuri paruwasi imuramba ariko urupfu rwe rwatubabaje cyane yasengeye na mama rwose arakira nanjye ntuye mu kare ka Ngororero urupfu rwa padiri Robarde rwababaje nk'umuntu abanyarwanda muri rusange ku bantu basengeraga mu Gatolika yari mu Gatolika yazaga mu stade abantu agasengera abantu barwaye bagakira urupfu rwa Barde rwatubabaje cyane ndababaye rwose yakirije mukuru wanjye nahoraga nifuza nanjye nzajyeyo wenda mubone muzi w'ubunyangamugayo kandi yasengeraga abantu icyago sengeyeho kikaba Nyakwigendera Padre Obardi yitabye Imana mu gihe bamwe mu bakristo bavugaga ko iki cyorezo cya COVID-19 cyazaba kimaze gucisha make cyangwa se gucogora bari banyotewe no kuzongera kumugera imbere mu isengesho rye ryari risanzwe rikora ku mutima ya benshi none yitahiye mu ntangiriro z'uyu mwaka icyorezo cya COVID-19 nacyo gikomeje gukaza umurego Celestin Ayurusha amaboko BTN TV I Kigali Eka dukomeze tumwifurize iruhuko ridashira bamwe mu baturage bakora imirimo y'amaboko muri VUP batuye mu murenge wa Ruramira ni mu karere ka Kayonza batangarije BTN TV ko iyo bagiye guhembwa ngo buri gihe bakatwa amafaranga 500 nyamara batazi ahaya amafaranga arengera inkuru ku buryo burambuye na Yusufu ubona bagenda Abaturage batishoboye bakora mu mirimo y'amaboko muri programu ya VUP mu murenge wa Romera mu karere ka Kayonza bavuga ko ubusanzwe bakora iminsi 10 bagahembwa 12,000 gusa kuri ubu bakavuga ko ngiyo bagiye guhembwa bakatwa amafaranga 500 ngo bakibaza impamvu bakatwa amafaranga bikabayobera ngo ni mu gihe kandi iyo bagerageje kubaza abayabahemba babwira ko arayo guhemba abakozi basako bankataho 500 ngo naya sako batubwira ngo ko asigara muri banki mwese nyine ko baradupangiye ko bazajya bayaduha yose Nubundi bagahita banga kuyaduha yose bakajya bayakata kuko mba nayapangiye ko ndi buyakoresha cyangwa ndi buhahiremo nk'umwana bakatubwira ngo nayahemba ngo umukozi wa sako tukagira ikibazo se umukozi wa sako si leta imuhemba tukibaza ataye amafaranga bimeze bite babi ajya heye 500 nyine baradukata kandi tugomba gufata 12 12 byuzuye tuba twakoreye ahemba umukozi wo kuri sako urinda sako aba baturage barasaba ko basobanurirwa impamvu bakatwaye amafaranga kuko ngo aya mafaranga babakata babayapangiye amafaranga nk'uko tuba twakoreye twakabonye Yesu ko ari 11 na uko ari 12 bakaduha 11 na 500 rero tukayabura tukatubona yahemba umukozi wa sako neza ko yose tuba twayakoreye nyine bagiye bayaduha yose Bisangwa Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruramira avuga ko amafaranga 500 bakatwa ari ya service ku munyamuryango wese ukoresha iyi koperative ku bagenerwa bikorwa ba VUP hari abahabwa inkunga y'ingoboka bayihabwa buri kwezi hari abakora imirimo y'amaboko bahembwa nyuma y'iminsi 15 sabo baturage gusa wenda baba bakatwa ayo mafaranga kuko nka sako nka koperative cyangwa se n'ibindi bigo by'imari hari amafaranga ya service baba ba bakata abanyamuryango ntabwo rero ayo mafaranga katwa abagenerwa bikorwa ba VUP gusa n'undi munyamuryango wa umurenge sako ayo mafaranga akatwa nka service sako iba yahaye umuturage ni za bank charges bakora kuri service yose bagiye bakorera umunyamuryango ubuyobozi bw'uyu murenge wa Ruramira butangaza ko kuri ubu gukoresha mu mirimo y'amaboko batishoboye bagera kuri 130 Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Kayonza muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial iyi sabune ya Detrex
ni sabuni ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni sabuni ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detelex ni sabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detelex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwaye ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icyambere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tecno Yes Phone tubafitigiza gahebuzo. Ndavuga Camon 16, Camon 16S na Camon 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Tunagufite izindi nka Camon 15 na Camon 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za furate, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxoline ni uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master, tubakorera andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga ahandi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0781469894. Maxoline. Muri iki cyumweru kandi mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana mu mudugudu wa Buganda, umusore w'imyaka 33 witwa Singira Nkayo Darius yahiriye bikomeye mu nzu yari ikingiranyemo hamwe n'umwana w'imyaka 3 ndetse wayisanitaba Imana. Gusa nyuma uyu musore nawe akaza kwitaba Imana. Bivugwa ko uyu musore yaba yarahisemo kwitwikira muri iyi nzu kubera ibibazo yari afitanye na nyina w'uyu mwana, kandi bari bamaze iminsi bacuditse bikomeye. Mahoro Samson tubwire byinshi kuri iyi nkuru.
Ni mu mudugudu wa Gakongoro mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana ho mu karere ka Ruhango. Avuga inkuru y'inkongi y'umuriro yibasinze igateza urujijo benshi. Inzu yibasiwe n'inkongi y'umuriro yaguye mu mwana w'imyaka 3 ndetse nahiramo bikomeye umusore imyaka 30. Bivuga ko ngo nyuma yo kwinjira mu nzu akiyambura ubusa ndetse akambura ubusa n'umwana w'imyaka 3 ngo yaje gukinga inzugi zose maze bikurikirwa n'inkongi y'umuriro yateye urujijo benshi. Abagana na BTN TV batubwiye ko nubwo bwose byakomeje kuvuga ko inkongi umurishwa ko yatewe n'iturika rya gaze atari byo koko ngo gaze yari iri muri inzu yasohoranywe n'ibikoresho byayo kandi byose bikiri bizima. Umwana yari amaze no kunyura hari hashize nk'iminota nka 30 nicyo cyane n'agahinda uwo mwana umva naho umubonye wagira agahinda kubona umuntu w'umugabo ajya mu nzu akambara ubusa akambura umwana ubusa yarangiza kwitwika niba ari ukwitwika ni ukwitwika mbese ntabwo ari gaze yabiteye. Azi bw'ibanze abaturage batemye insina bashyiraho ibitaka bajya kuzana ipombo bapomba n'imbari nabonaga ari ibintu by'imyeru bapombesha se ikintu twakoze ni uko twakuye umwana mu nzu n'umugabo bamuzana hariya nayisanse nanakajekani nigize mbona gusa gaze nayo nayisohoye ndi kumwe n'undi mutipe tubitereka hano iteretse nk'isafuriya gaze yo nta kibazo yariyo yari nzi ashobora kuri nk'umuriro w'amashanyarazi aturitse nawe abimenya kuko umuntu bamushyize ariya yahiye ubwo nibwo imodoka yisi ziramutwara ariko umwana yari yapfuye. Bakomeza bavuga ko ngo nubwo biteye urujijo sinzi nka Yodariyusi w'imyaka 33 uzwi ku izina rya Pilote wari usanzwe ari inshuti ya nyina w'uyu mwana wahiriye muri inzu kugeza yitabye Imana ngo yaba yahisemo kwikingirana ndetse agakingirana n'uyu mwana ngo yitwike ngo bapfane ahanini ngo biturutse ku makimbirane ngo yari yagiranye na nyina umubyara. Ubwo yashaka kugira ngo ajyane n'uwo mwana kuko bari bamaze ngo igihe bashwara n'umugore. Bakomeza bavuga ko ngo bagerageje gutabara ariko Yudariyusi agakomeza gufata urugi ibihamya neza ko yifuzaga guhira muri iyi nzu. Tubona abantu bose bashukamiriza bavuga ngo inzira ahiye tugeze hariya dusanga umuntu arimo ari gutaka noneho twebwe twakoze ibishoboka tujya ku idirishya tumena ibirahure imyotsi ngo isohoke. Yego twajya gufungura hano ku muryango twakubitaho imigeri agafata inzira. Hari umuhungu wo rwa Dodori niwe wavuzanye isuka abakubise ku rugi hariya akubise ku rugi urugi rurafunguka naho se ko umuntu bajyaga kumutabara agafata inzugi abo yangiritse nawe uramukoraho inyama zikagira zigatunurika bigaragara ko yashaka kwiyahura se atashaka kwiyahura ubwo siwe witwitse ni umuriro se ni ikibazo se cya gaze kandi gaze yari nziza n'ikindi umwana we twamusohoye yapfuye. Ubwo ndaza nkigera ku manara n'iminota 15 yari ishize umugabo Gashugi utuye ari hepfo araza dusanga ku muhanda ati umpamagara Pilote kuri telefone ye nziko abihiye tukaba tutari ku muhanda. Ahubwo yanditse ko Pilote mubonye yinjira mu nzu bigenze bite. Ubwo nibwo twese tuzamuka twirukanka turaza tukigera hano dusanga Pilote bamaze kumugeza hano hanze abantu bagerageje kugira ngo bamuvanemo babashije kwica inzugi uburyo n'abamukururaga bamwe yashakaga kugira ngo asubire muri wa muriro. Gusa amakuru BTN TV yamenye ni uko Komeza Usenge MLR yari yamaze kwitaba Imana naho sinzi nka Yodariyusi uzwi ku izina rya Pilote nyuma yo kugezwa kuri Centre de Sante ya Nyakarambi ngo basanze ikibazo cye gikomeye yoherezwa mu bitaro bya Butare. Mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagejeje kuvuga n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bweramana ariko ntibyadukundira hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana ibibazo by'amakimbirane rimwe na rimwe abagize ibyo bapfa n'abandi bananirwa kwiyakira bagahitamo gukemuza ibibazo bagize inzira yo kwiyahura ibigayitse cyane. BTN TV ku Buhanda mu karere ka Ruhango nge ndi Mahoro Samson. Arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson ndetse iyi nkuru nayo tugeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira ikipe ngari y'abateguriye aya makuru kugira ngo habagereho 5 kuri 5. Reka nshimire Liliane Iradukunda ndetse na Karera Kayihura babagezagaho amakuru iki cyumweru cyose. Nshimira Ntwari Trésor, Irene Ismael ndetse na Jeff Niyonzima abo bose twabanye ku buhanga bw'ibyuma iki cyumweru. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola
gahunda za BTN TV zirakomeza ariko sinasoza ntabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 nyaboneka abanyarwanda abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune twambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ninjye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19 mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mugira ijoro ryiza.